udakabije cyangwa utarengeri icya mbere wakoze no kubanza kuvuga ko ndi mpuguke ukavuga ko ndi umucukumbuzi numva ngo iranzogera iradukangura wabyumvise wawo ndi wa misi tangira saa 12 n'igice wageze saa 12 umaze iminota 30 yicaye ashobora kuba yatoya gatotse ariko yanzogera yavuze yagasana agiye kuza mube bose barakanguka bagahita bagira gute bahaguruka bakifata neza rwose barangamiye nyagasani uye uje ubasanga baturutse mu rugo baje gushaka nyagasani aje abasanga barahaguruka mutambagiro mutambagiro ubwo mutambagiro sese abasase cyote n'abahereza baza n'ubundi tugendane igice ku gice yego nta nzogera yavuze nyagasani aje mube kandi waturemanye ubushobozi bwo gushobora gukoresha ingingo zacu ukaba wakwicara ukaba wahaguruka ukaba wanasimbuka yewe urumva nibyo ndabyemeranya nawe rwose aje mube aje bakunze nabo ahageze bamushaka bamukumbuye ushobora kwicara ukamutegereza uteze uricara kandi tukubwira ngo aje mube none niba aje mube se urakomeza wicare uricara icyubahiro n'icyo niwe uhagaze reka nk'urugero umushyitsi mukuru ahantu ukomeye reka gutanga urugero kuri titire tuvuge umushyitsi mukuru ukomeye iyo ashyitse aho ngaho abahari barahaguruka azi uragereranya imana n'umuntu ukwe oya ntabwo ahubwo dukwiye kubikora ahubwo ari nk'ibishoboka ngewe burya twakagombye kuba duhagarara mbere yuko dutangiye igitambo cya misa tukaba twiteguye nyine ni mu bitekerezo byawe nk'umunyamakuru wa kiliziya ni ibitekerezo oya ni imana nyir'imbabazi imana nyir'impuhwe nyiri mu zitabarika umubyeyi w'ababyeyi umwami w'abami niho turemanye ingingo zishobora guhaguruka kwicara gupfukama no gusimbuka icyo rero agomba kuza tugaca bugufi waba wicaye icyubahiro n'icye abahagaze kankumfashe rero ubwo bw'ibyo bari kubashyizeho nimero ndakumfashe n'ubundi oya ntabwo byakunda wowe urashaka iyo ugiye rero gushyigikira ikinyoma cyawe ubanza gushyiramo nyirimpuhwe nyirimbabazi aranzi banza unyumve azi neza ko ntarwaye umugongo nyirimpuhwe nyirimbabazi azi ko naje nigenze cyane azi ko rwose tunasuhuza abantu bafite ikibazo cyo kuba babana n'ubumuga bashobora kuba bafite abafite ubumuga bari muri izo ntebe batahagurukamo abo bo koko nyine nyagasani nyirimpuhwe nyirimbabazi aba bareba ko badashoboye kumuha icyubahiro gikwiye ariko wowe ntange nawe turacyafite imigongo mizima dutangiye igitambo cya misa uricaye basomye isomo rya mbere baririmbye gloria imana nisingizwe mu bushorishori bw'ijoro ndicaye cyane umutima uratekanye uretse gatoya wicaye uratekanye ntabikurangaza wamaze kurangara bwa mbere basomye isomo rya mbere basomye isomo rya kabiri noneho nyagasani we isomo rikuru ivanjiri ntagatifu wicaye hamwe uratuje uricaye koko burya nyagasani ari kuvuga ubwe arega no kwicara none umwumvishe wamaze kwicara uri guhunyiza ubusinzi waje mu misa uretse gatoya gutura ndicaye bajya guhazwa rero nkaguruka mbere nuko nawe ubwo umeze uraza mu misa umutambagiro ugatangira uricaye gloria uricaye ngo bakumfashe ivanjiri uricaye gutura uricaye ntugiye no guhaguruka byibuze badi ngo unajyane urye no gutura ariko igihe cyo guhazwa uretse gatoya igihe cyo guhazwa ko utaguma aho uri ngo bakuzanire yezu kirisitu kujya ugenda wihuta ugahita uca bugufi none se ntibaba baguhamagaye ngo hahirwa batume ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana yagutumiye maze kugutumira arakubwira ngo ukomeze wicare none se ufite ubushobozi bwo kuvuga ngo dore nguyu ntama w'imana dore nguyu ukize ibyaha by'abantu ubyumvise utuje wicaye uciye bugufi kubera ko wahoze usinzira uhondobera none se hari ikibazo kitahabaze nyagasani ntarebe iyi mibiri yacu nubwo niwe wayiremye ntabwo abyitaho nibamfashe mu cyubahiro mbagomba iyi mikoro nyigusigeho ukimbwira ko umutambagiro uje wicaye gorori uricaye n'ivanjiri urabikikije n'icy'imana mbabare reka nsabe imbabazi nsabe n'uruhu wambabare se nkasabe uruhushya koko ko ibi bintu ntagomba kubishyira ngo ntabwo nagomba kuvugana nawe kuri iyi mikoro oya reka nkubwire nsabye imbabazi ntacyo reka nkubwire uramundeguye ibintu bibiri nubinsubizaho ndakuyoboka nk'uko wanyubutse ubushize
ubushize naguhaye urugero ibyo ubushize tubyihorere ubushize naguhaye urugero muri bibiliya yende uko ubushizeho kwa ruri si none waje utu do batangereka oya ne uyu muntu mwita mwita imbabare na natuje nta nibyo mvuga bindi page TV allo Page TV allo ah wingu rero yari matega amatwi page TV byo tubibutse gatoya iyo uhamagaye ujya kure inyakira amashusho yawe kugira ngo cyangwa ukabukuyemo n'ifuka kugira ngo utange igitekerezo natwe tukumve neza ndetse nabandi badukurikiye bakumve neza kuko wowe nubundi igitekerezo ubugifite ushaka kugishyira kugiha abandi ntabwo ari wowe ushaka kukigezaho nagusaba ko ukomeza no kunywa kumaze kugira ngo nibyo bitekerezo biyungurure ntabye nyungurura ahubwo bironge bisebe bereka nkubwiza ukuri nuko wageze hano mbere ugategura ubu butumwa bw'uyu mubyeyi Sina Gerard ariko baba mpagurutse ruhande ntabwo bavuga ukuntu twatangira misa wicaye Page TV allo ninde uherereye he nitwa Kubwa Jean Claude ne umujyi wa Kigali iyo ngingo yo kuba misa yatangira abantu bicaye ikarangira bicaye numvaga nanjye twakubaye twakwigaya nk'abakristo bano bakajya bica ntiwumva Jean Claude yari abatijwe arabizi rwose tugomba kuyicyubahiro singombwa ngo twicare cyangwa duhagara umva nkubwire umbaye kure mwana wa mama umva nkubwire umbaye kure mba nkukoze mu biganza nkana gusomya kuri aya mazi meza Jean Claude ntiyavuze paruwasi niko kuro ashobora kuba ari no mu ruse mu rurembo rwa ntuza rwa kibwa wambabare nkivuganira nawe nyakwa Claude muherereye muhe paruwasi ko kabyarawe Azikora umujyi wa Kigali. Hano hirya. Buryo urahari gatanu ku kandi. None se urabona uyu mugabo w'igikwerere turi kumwe? Ndakeka ari gushyigikira abanebwe. Oya, ndebera umugabo ungana gutya, umutambagiro wa misa nk'umuririmbyi urabizi. Umutambagiro ugatangira yicaye, noneho Gloria nk'umuririmbyi urabizi Gloria. Igorori karirimbwa wicaye ivangiri wicaye ariko igihe cyo guhazwa akagenda mbere cro ibyo bintu koko twabishyigikira none murabona indirimbo yo gushimira waburi gushimira indirimbo kuri abateri indirimbo yo gushimira bagakomeza bahagaze aho kugira ngo bicaye aho kugira ngo bahaguruke bashimire Imana niwe babwira we wicara yego yarakumva ari n'igihe ushobora guhagarara ugakingiriza b'inyuma oye ugakingiriza b'inyuma guteze nabyo birashoboka oye kuki intebe badazikora ngo zizi koro reka nkubaze na mugenzi wawe ariko se aho uri gusoma ku kandi ndi gusoma ku kandi reka ntacyo ariko uzo no kwibuka rwajya hagera ahagera si yabaze akandi namaze ayungura n'ibitekerezo ehe arabifite niyo mpamvu yasomye afite ibitekerezo byiza ngamubaze Jean Claude turagushimira ko wafashe umwanya ukadukurikira kandi ugatanga n'ibitekerezo byubaka gusa icyo mbaza mugenzi wawe mufatanije kuyobya imbaga ntawe umushingiye ubundi mu kiganiro twari dufite ubushize twarebye tuti Imana yaravuze ati ahantu ugeze ni hatagatifu kurama inkweto ntabwo yavuze ngo icara no mu kirizi w'umusasaridoti nta na rimwe avuga ngo ngaho muhaguruke turaje Claude Claude wamwumvise ngo nta hantu ngo handitse muri bibiliya no kuvuga ngo bibiliya reka mbanze nkusubize ahantu ni hatagatifu cyo bavuze inkweto gusa hari ahantu bibiliya oya twese bibiliya turayisoma kandi neza ariko ntabwo ibintu byose tuzajya kubireba uko liturujiya yubakitse ngo tuyikure muri byose tubikure muri bibiliya ahubwo hari imirongo ishyirwaho dusenga Imana twese dusenga Imana Imana y'ubwayo yarivugiye ahantu ni hatagatifu urabona inkweto yavuze gucara yavuze gupfukama ntiyavuze ngo ugire kurama inkweto ndagira ngo mbere na mbere mbanze nkushimire ko wateze amatwi kandi wumvishe unakanguye n'abandi nabibukije
wowe turi kumwe niyo mpamvu rero nkushimiye kugira ngo nabandi mukanye bagiye guhamagara bakomeze baze bumvishe uyu bwana munyamukuru w'umunebwe turi kumwe hano utangira misa yicaye akayisoza cyicaye ko we nabanebwe bagenzi be tubanenze sibyo sibyo Claude turagushimiye none se Claude wegereye pacisi akanyenyeri se wagakanze cyangwa urajuga kandi mukanya wamaze kuvuga kuri Claude kana kuririmba hano ahambira yaranabatijwe rwose okay urakoze cyane reka rero dushimire Yohani Claude dushimire Yohani Claude ku gitekerezo atanze ariko buryo ibitekerezo byose siko ari byiza iki cyo ni cyiza